Ese reka nongere ngo ikaze nizere ko umeze neza kandi gahunda za ziri kujya neza gatanu kuri gatanu. Bayita Hot 250 TV yacu yizewe Imana ikurinde ngaho gubwa neza cyane ariko muri iyi minsi ndi kugwa ama story adashimishije ariko nta kundi tuba tugomba kuyavuga ariko reka nkubwire ngo komera cyane mu gihe turi kuzirikana bacu baze genocide yakorewe Abatutsi 1994. Ku munsi w'ejo naguhaye indi story nkomoko ya grenade yate. So reka rero nkubwire ko aka kanya indi nkuzaniye ni y'urupfu rw'umwe mu bahanzi baririmbanye cyangwa bagiye ku rubyiniro rumwe na The Ben bakanifotoza bakaganira ndetse akamwemerera byinshi bitandukanye. Rero tuvugana yamaze kwitaba Imana yavuye mu mwuka kari ryo jambo nkoresha niyo mpamvu natangiye mvugana I'm very sorry gukomeza kubaha zino story ariko n'amakuru tuba tugomba kuyabagezaho byanga bikunda kandi tukayababwira hagena Imana Fabien wakoranye indirimbo na The Ben yitabye Imana mu kwitaba Imana rero uyu mugabo akaba ari byinshi yari yatangaje cyangwa akanavuga ariko icyo wamenya nuko yakoranye indirimbo na The Ben ndetse bajyana no ku rubyiniro ndetse The Ben yemera kumukorera indirimbo nubwo hari byinshi byagiye bivugwa ko The Ben atigeze amukorera indirimbo ariko icyo wamenya ko nuko uyu mugabo yitabye Imana wakoranye indirimbo na The Ben hagira Imana Fabien umugabo wari ufite umugabo kutabona wamenyekanye cyane mu muziki w'u Rwanda 2019 ubwo yakoranaga indirimbo yitwa Ibyiringiro na The Ben yitabye Imana aguye mu bitaro bya Kibagabaga. Inkuru y'urupfu rw'uyu mugabo rero nk'uko tubikesha igihe yayihamirijwe n'umubyeyi we Nyabyenda Regine wavuze ko agira Imana yitabye Imana kuwa 10 Mata 2022 ati Fabien yitabye Imana ku gicamunsi cyo kuwa 10 Mata 2022 aguye mu bitaro bya Kibagabagaho yari amaze iminsi arwariye. Uyu mubyeyi yavuze ko hagena Imana yari amaze iminsi arwaye icyakora igihe kinini cy'uburwayi bwe yarabanje kukimara mu rugo. Yagize ati yafashwe n'uburwayi tubanza kumushakira imiti yanyweraga mu rugo yamaze hafi nk'ukwezi ayinywa icyakora mu rugo na yahabaga ubona ko yaratuje gusa kimara ufatwa n'iyo ndwara byaraducanze mu cyumweru gishize tubona birushaho kuba bibi duhitamo kumujyana kwa muganga aho yari amaze icyumweru mbere yuko yitaba Imana akisangira iyamuremye agena Imana yamenyekanye cyane mu biganiro bagiye akoreshwa n'abanyamakuru agaragaza ubuhanga bwe muri muzika ariko akazitirwa na mikoro mu biganiro bitandukanye yakunze guhamya ko The Ben guhamya ko ari umufana wa The Ben ndetse yifuza ko bazahura nibura inshuro imwe. Ibi byatumye mu Kuboza 2019 abantu bakora ibishoboka byose bajyanagira Imana ku kibuga cy'indege kwakira The Ben wari ukubutse muri Amerika agiye gukorera igitaramo cya East Africa Party mu gihugu cy'u Rwanda. Rero The Ben akimara kumva urukundo uyu mugabo mukunda yiyemeje kumufasha bagakora indirimbo ndetse mu rwego rwo kumurika impano ye banayiririmbye mu gitaramo East Africa Party yabereye I Kigali muri Arena. Aha rero The Ben akaba yaravuze yuko atewe ishema ndetse no kubona umuntu nk'uyu ufite umwuka kutabona ndetse wanasariye The Ben atamuzi. Rero numva ari ikintu cyiza kandi ndanezerewe cyane ndetse nishimye kuba koko hagena Imana Fabien yarankunze kandi akanyereka urukundo rwa gihanzi atari urundi rukundo ahubwo agakunda ibyo nkora agakunda imyandikire. The Ben rero nawe hari byinshi yavuze kuri iyi nkuru gusa nari nsubiye inyuma gato nkwibutsa ko hagena Imana Fabien yitabye Imana azize uburwayi ariko nanakubwira ko yaje gusa baravuga ati jyewe rero nkunda The Ben mukuza rero kumenshoyininga The Ben mu bahanzi bose bari mu Rwanda. Icyakurikiye ni uko bamwe mu bategura ibitaramo ndetse n'abandi bakurikirana ibiganiro bitandukanye bamufashije kumuhuza n'uyu mugabo The Ben igihe yaraje mu Rwanda. Rero banamujyana ku kibuga cy'indege. Mu kujyana ku kibuga cy'indege ahangaha uyu Fabien aha niho yabwiriye The Ben kamukunda byabuze urugero kamukunda bimwe atabasha gusobanura. Hanyuma rero The Ben mu marangamutima n'amagambo aturutse ku mutima we yavuze yuko uyu mugabo afite impano ndetse ari mu mpano z'abanyarwanda bafite
ubona ko atari zo kwirengagizwa cyangwa se kuba bashyira ku ruhande ati niyemeje ndetse ndatekereza ko tugomba kugira icyo dukora tukamukorera indirimbo ubwo ni timu ya The Ben rero abyishyiraho ndetse yiyemeza kumukorera indirimbo ni indirimbo yitwa Ibyiringiro iyo ndirimbo kandi yaje gukundwa ushatse wagenda ukandika Ibyiringiro by Fabien and The Ben ukayumva yose ni indirimbo nziza pe ni indirimbo nziza cyane so bihita bimuha amahirwe yo kuza kuririmbana na The Ben mu gitaramo rero yari yakoreye nyine cya East Africa Party cyabereye mu mujyi wa Kigali ahangaha The Ben rero ahamagara Fabien banaririmbana indirimbo ye So nari nkuzamuriye amwe mu mateka wenda y'uyu mugabo gusa icyo wamenya kuri uyu munsi wa none nuko yitabye imana ariko mbere ko yitabye imana yabanje kujya kwa muganga mbere yo kujya kwa muganga hari ibinyamakuru harimo Inyarwanda banditse ko The Ben indirimbo cyangwa se ubufasha yemereye guha Fabien atigeza bukora bamwe bavuga yuko rero ibingibi byabari gusebanya kuko The Ben usibye indirimbo yamwemereye hari n'ibindi yagiye amufasha ndetse biranagaragara ati rero The Ben ntaga ari umuntu wavuga ibintu ntabihamye nanjye nyo rero nubwo ndi umunyamakuru ariko nanjye numva ko The Ben ivyo yasabaga kuri uriya mugabo yabikoze gusa icyo twavuga Fabien komeza kwihangana kandi komeze kuruhukira mu mahoro so inkuru rero ikaba yamenyekanye ubwo umubyeyi we ubyara Fabien yabitangarije igihe.com ko yitabye imana ati Fabien yitabye imana ku gicamunsi cyo ku itariki 10/2022 aguye mu bitaro bya Kibagabaga aho yaramaze iminsi arwariye uyu mubyeyi rero yongeye kubihamiriza ndetse abibwira igihe.com ko uyu mugabo cyangwa se Fabien wamenyekanye mu muziki w'u Rwanda ariko akamenyekana igihe ari mu gitaramo na The Ben abantu benshi bari ku kibuga ntabwo babimenya ariko ku gitaramo nibwo The Ben yongeye kumuhamiriza avuga byinshi hano bitandukanye ati uyu mugabo ni umuhanga uyu mubyeyi rero yavuze ko agera imana yaramaze iminsi arwaye icyakora igihe kinini cy'uburwayi bwe yarabanje kukimara mu rugo ati yarafashwe n'uburwayi tubanza kumushakira imiti isanzwe yanyweraga mu rugo yamaze hafi nk'ukwezi ayinywa icyakora mu cyumweru gishize tubona birarushaho kuba bibi duhitamo kumujyana kwa muganga aho yaramaze icyumweru mbere yuko yitaba imana gena imana rero yamenyekanye cyane nk'uko ni nabikubwiye nyine mu biganiro mu gitaramo The Ben yakoranye nawe amuzana kuri stage igihe ari ku rubyiniro ndetse abihamiriza abanyarwanda ko uyu mugabo ari umuhanga koko so yitabye imana rero reka nkubwire ngo wakoze cyane ariko ukomeze kunyurwa ndetse no kwihangana muri ibi bihe bitoroshye byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi nkubwira ngo umuryango wa Fabien mukomeze kwihangana kandi mukomeze kwibuka twiyubaka mutima ukomeye wanyu muri ibi bihe nabyo bitoroshye kubura umuntu ni ikintu kitoroshye so mwihangane rero mubyeyi wa Fabien umuryango n'abavandimwe biwe nabwira ngo Imana ikomeze ibane namwe kandi ibakomeze mu gihe kibi murimo mutishimiye aka kanya reka gushimire wakoze cyane Imana ikurinde bayita Hot 250 TV yacu yize wandi makuru abari menshi kandi tugenda tuyababwira bikagenda bibageraho 5/5 ndabakunda kandi ndabishimira Imana ikomeze igumane namwe